ngarutse kubaganiriza bifuriza amahoro y'Imana babwiye ni mukomere aho muri hose ku isi murakarama nitwa Sylvie Mukankiko uyu ni wa mwanya mfata nkabasobanurira amateka yanjye y'Urwanda muri video nsobanurira abatarasomye igitabo cyanjye n'abatabasha basa kugisoma mu ncamake kugira ngo bamenye ibikubiyemo ntabwo nabasha kubisobanura byose niyo mpamvu mbabwira nti mukure igitabo musome muragitunge kugira ngo biza kugira ngo mu myaka izaza n'abana bazafashe gusoma amateka y'u Rwanda nanjye ukuntu byari byifashe ubushize rero nabasobanuriye umuntu wangije imigani umuntu wampaye wangije ikinyarwanda uyu munsi narabemereye ko mbabwira ibijyanye n'umuco n'iyobokamana iwacu uko byari byifashe navukiye mu muryango w'abakaturika aho twari abakaturika ariko batabijyemo cyane ntabwo twabijyagamo cyane mama ntabwo yagiraga akajya kujya mu misa papa nawe ntiyahabaga urebye ntabwo yabaga iwacu nababwiye ko yakoraga kure akaza rimwe na rimwe ku buryo mama yabyaraga hari igihe yabyaraga akabatirisha papa adahari hari ukuntu rero bajyaga ku iyo umuntu yabajyaga kubatirisha umuntu atagaga umusanzu wa kiliziya sinzi niba ari wo itanga ariko atari amaturo ntabwo ari amaturo ni umusanzu sinzi impamvu bawutangaga noneho rero ubwo papa hari igihe yajyagamo ibirerane yajya kubatirisha bati ntushobora kubatirisha utari wa wishyura akayishyura amafaranga menshi cyane rero murumva yabaga yagize ibirarane ubwo rero twari dutuye ahantu hatari paruwasi twajyaga ahantu hitwaga Ikanyanza ku mirenge ya Kenya hari kure cyane twatereraga imisozi tukamanuka indi minini cyane ku buryo nk'iyo nk'umugeni abageni nibo bajyaga gusezeranira niho twanakomerezwaga abagombaga kubaheka hari umugezi wabaga uhari ndebye twubakwa kwe abageni bagombaga kubaheka kugira ngo babashe kuwambuka badatayemo imyenda itagiyemo hari kure cyane sinzi impamvu twari dutuye ahantu mu misozi ku buryo kugera kuri paruwasi ya Kiza hari kure no kugera Ikanyanza hari kure byari bitugoye cyane kuko twari dufite aka santarari ubwo rero nawe batijwe nkiri umwana banyita Sylvie noneho rero ndangije mu ukarisitiya aho ukarisitiya niga mu wa kabiri ndabyibuka neza ndabyibuka rwose n'ukuntu yari iryoshye akuvuga ariko aryoshye ndabyibuka neza cyane ariko umuntu yabaga afite amatsiko akomeye cyane yo kumva ukuntu kari kameze baradukoreje muri divayi novembura ya divayi y'umuntu bakozaga mu ukarisitiya bakaduha yego ntibaduhaga arukorora tukiri abana ndakomezwa niga mu wa karindwi cyangwa mu wa munani sinibuka neza ubwo nyine nagiye gukomerezwa Ikanyanza njya kugira njya ndarashyingirwa ubwo amasakaramentu nsigaje ugusiga kw'abarwayi n'umusaseredoti ntabwo nzabona hano ni nyaro bagabo gusa kandi iyo umuntu yashyingiwe umenya atashobora kubona umusaseredoti umenya ari kimwe muri ibyo ntabwo umuntu ashobora kubibona byombi ndumva ariko bimeze ubwo ni nyine nakuriye mu gatolika iwacu uretse isoko kurubyara papa ni we wari umukirisitu cyane abandi bose ba nyogo kurubyara mama na nyogo kurubyara papa ntabwo twabigiraga cyane ariko twajyaga mu misa nyine nk'uko bisanzwe iyo twabonye akanya cyangwa se tukajya mu misa kuri noheli no ku bunani ibintu nk'ibyo kuri noheli kuri pasika ya minsi mikuru y'iki ishyushye cyane niyo twajyagamo noneho rero nanditse no ku bwoko bwanjye twari abahutu niko batwa twigishaga niko batubwiye ariko njye ntabwo nari mbizi kugeza mu wa gatanu segonderi nibwo primeri nibwo umwarimu yaduhagurukije atubwira ngo abatutsi hariya abahutu hariya niho namenye ko turi abahutu kuko iryo ryose abarimu kuko tutabize abarimu batubwira ngo jya nibwo nabimenye sino rwose nk'abantu twari duturanye
nka mukamurenzi umwe navuze namurazaga ntazi kare umututsi kase nabonaga ari umama gusa wanje mukecuru nkunda cyane ntabwo ari mbise ntabwo ari mbise gusa niwe nyuma bavuga ngo ngo ni mu bwoko bw'abatutsi ariko mbere ntabwo nanyaga kumwiraliza gusa ntabwo ari mbise abantu abantu ko tutonye abatutsi ntabwo ntabwo ari mbise ntabwo twiganaga ubwo urumva ku mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu ntabwo ari mbise ntabwo nagitagaho nta muntu wabitubwiraga ko ari kare abatutsi rwose ni ibintu byaje nyuma bize ngo na politike na politique ubwo rero ni ukira byanditseho n'aho nandika iwacu na politique politique iwacu yari gifashe bite papa wanjye yari umupolitisi cyane mutabazi cyane rwose yakundaga politique yabaye muri parmehutu cyangwa se kayibanda mbere yuko kayibanda bamwica papa yakoraga muri yabasha gukura muri ministeri yageze aho papa ngo ajya kuba ambasade ajya gukura muri ambasade i Bujumbura havayo ajya kwa Kayibanda muri ntuza muri ministeri bambe muri sekretari muri presidansi muri sekretari yari izi bintu byo kwandikisha imashini yari abizi cyane ubwo yari umupolitisiye cyane mu rwego rwo hejuru amfa pamugoro rwo hejuru ariko yari mu Rwanda shyaka w'ishyaka rya MDR rivuyeho rero yabaye bamaze kwica abaminisitiri abaminisitiri bamaze kubica bo kwa Kayibanda bamaze kumukura kudeta yahise akora iki yahise ajya gutura yahise ajya muri MNT kuko MNT yari ishyaka abantu bose barimo papa yaranka de urubyiruko akabyinisha urubyiruko agahimba indirimbo za MNT yari umuntu uzi kubyina cyane yari umuntu uzi guhimba cyane yari umuntu uzi kuririmba ku buryo rwose MNT yarayishyushyaga ariko rero yayishyushye yagira ntabwo yarazi ntabwo yayikundaga ntabwo yayikundaga byari burakindi kuko amashyaka menshi aje muri 90 na kangahe muri 90 na rimwe na kabiri papa yahise yisubira muri MDR ajya muri MDR rwose nabwo bikabije cyane kuko yaragize imana yabonye ishyaka ryirigarutse kuri yagiye n'umwana muta mu Rwanda shaka muri 92 ubwo rero yagiye n'ibibazo cyane muri icyo gihe abantu ba muri MND batumvikana baranamwirukana aho yakoraga muri komine murama baramwirukana aheta ahagaza mu cyaro iwacu aza kwicarira kwicarira mu giturage iwacu niho yabaga ubwo rero rwose papa iwacu twari abapolitisiye papa politiki ayayivuga imwe mu maraso ntabwo aribyo ashakishaga natwe rero buriya wasanga ariho twabikwiye gukura politiki no gukunda abantu no kubakorera no kubafasha n'iki byose buriya niho twabikwiye mu maraso ya papa ubwo rero ndumva nabangarukiye ahangaha ku bijyanye na politiki iwacu noneho nanditse ngo umuco n'igitsina gore nanditse nandika ibintu byari bibujijwe ukuntu abanyarwanda ibintu byose bavuga ngo birazira ngo nta mukobwa urya ihene ngo nta mukobwa wurira igiti ngo nta mukobwa wicara ku ngoma ngo nta mukobwa ukora ku icumu rya se ngo nta mukobwa wambara karuvate ngo nta mugore ureba umurambo cyangwa ugera ku mva atwite nta mukobwa nta mugore uvuga se uko mu izina nta mugore usangira na nye na sangirana n'umukwe cyangwa ngo ariraho umukwe ahareba nta mukobwa ukama inka ibintu byinshi cyane iyo n'imico ngo ni byari imico cyangwa se byari bya kirazira byose nabyanditseho mvuga nti igitsina gore hari igihe cyarenganaga baraturenganyaga sinzi impamvu baturenganyaga kufata umuntu ukavuga ngo njye birenge kuvuga ngo ntavuga se uko mu izina mama yari afite sebukwe witwa Samvura mama ntiyashobora kuvuga imvura yavugaga ibijojoba nubwo ari imvura y'umurindi ya indi y'umurindi kubita cyane yavugaga ngo ibijojoba birahiguye sogokuru nyogokuru na byara mama byara mama nyogokuru na Burensia yari afite umugabo twe Nyarugabo ntiyashobora kuvuga umugabo ako we byari bimworoheye da ntabwo ari kenshi umuntu amuvuga yavugaga umuganji wanjye ni ikindi bikintu kuyavugaga byari numva ngiye byari taruciro yo gufata umuntu akaba adashaka kuvuga imana kubera ko se yitwa umugabo yitwa Habimana agahora ashakisha ibyo agomba kuvuga hari imico rwose yari igoye cyane
nanditseho nareka rero n'umuco wo guca imyeyo murawuzi cyane nawanditseho gatoya nihuta nandika ya ibintu byose byari bigenge n'igitsina gore nabyanditseho bijyanye na n'uburyo igitsina gore cyari gifashwe uburyo cyari kitaweho imico imico n'imigenzereze yabagenzaga byose mbyandikaho ndangije rero nibwo natangiye kwandika inzira y'ishuri ubwo butaha nzakomeza mbasobanurira ibijyanye n'amashuri yanjye ndumva ubutaha nzababwira ibijyanye n'amashuri na primaire n'amashuri ya primaire numva aribyo ariko ikiganiro kizakurikiyeho ariko kizasobanura kubera ko ni kirekire natangire mu wa mbere ngira mama nani nanasibiramo kambe mba nopfesheje asigaye mbifuriza amahoro y'Imana mukomere cyane ariko mu rwego rwo gutera imbere guteza imbere amateka yacu guteza imbere ibijyanye n'uburezi n'ubuzima n'ubuzima bwacu n'imico byose ndabasaba ukandi subscribe kugira ngo tukomeze gutera imbere chaîne yanjye mukanyiko mutabazi ikomeze izamuke kubera ko nitazamuka ntago nzabasha gukomeza gukora kubaganiriza kubabwira amateka kubabwira kwandika ibindi bitabo guhugurana nibikomera kera nibi chaîne itera imbere tugakutwa n'igihe tuzajya twandika tuzaga tuganira n'amatuko mateka n'ibintu byinshi cyane binyuranye by'inyarwanda reka mbaseze rero mbifuza amahoro y'Imana mukomeraho muri hose ku isi hanyuma rero tuzongera ubutaha nakagaruka ntabwo tuzatsinda kandi mukomere cyane Imana ikomeze ibampere umugisha.